어떤 해고하는 것과 비해 하루 집어서 같이 먹어야 그러라고 아버네 그리야 그저 고마워나 Nichi atubwira kubyo abamushinja cyangwa se bari mu rugo rw'ikigo. Bari bakeneye kumva ukuntu watangiye kwinjira mu gukora n'imitwe igamije kubunga umutekano w'u Rwanda. Sarabyemera kandi. Tuzizera ko tuzagira umwanya wo kubirambura abantu bakumva uburyo byagenze kugira ngo bigere icyo nababwira ni uko nari nziranye n'umuntu umwe witwa Gerard niwe mugabo muranamuzi nagiye mutumira mu biganiro byanjye byo kuri televiziyo hanyuma aza gutuma amenyana n'undi muntu rero wakoranaga n'iyo mitwe biza gutuma tuganira ibiganiro bibi ibiganiro bisebanya bisebya leta gukora ibyaha bababwiye ibyo biganiro nibyo nakoreyemo ibyaha byose ibiganiro byo kuri Skype no kuri WhatsApp nta rundi ruhare urebye ngize ngira ariko nizere ko tuzagira umwanya wo kubiganira birambuye kandi ndizera ko iki aboneraho bakabajyana mu ngeso mbi no mu byaha bikomeye ikibazo amasomo yandi numva igihugu kigomba kubona ariko ndizera ko tuzabirambura umwanya uzaboneka ni uko abanyarwanda bagomba kwiga urukundo gukundana abantu bakiga gukundana urukundo rukaba mu Rwanda rukemera bihuriye n'igisobanuro cy'urupfu Thank you.